bakajya bansaba uko bambera umuranga bampitiramo banyereka umugore utuje ibintu byinshi uwo banyeretse rero nge nari mfite amakuru yuko yapfakajwe na sida umutware we bashakanye yapfuye yishwe na sida mbona mu diakona nzane ya kajuice noneho ngaterekaho mutima ntiwanyemeza guhita nkanwambanza nkora umurimo mfunguye ka kajuice ngiye kumuha sinamenya aho nyiruka kampaturutse aza yiruka aragakubita arakanshamuza agiragasohoka na yiruka ndagenda ngera mu gasantre bita ngo ni kibondi cuti hari abantu bateye ubwo banywa kanyanga bafite n'imihoro ntangiye kumbura bibiliya mvuze ubutumwa uwa mbere ahaguruka ngo yewe ngo nta kijura kibi kindi ngo cyakoze ngo nimba dutura gakombe ka kanyanga ngubwo amaturo yabona ngo kwano dufite ikibido cya kanyanga baje kujya inama yo kugira ngo barebe uburyo bambonaho icyaha cyo kugira ngo bantenge bajya hitwa mu kiderenka bagurira abana b'indaya bane b'abakobwa babaha amafaranga ngo 2020 buri wese 5,500 ngo bazaneke bazi wanjye babarangira hariho soza kandi gushimira kuba warahisemo isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kuba garutse kuba natwe umwe nkunguyu reka mbifurize kukumya kugubwa neza kuri kamera mwabonye turi kumwe na Pastor Damian kishimiye kongera kuba nawe murakoze cyane saba mugisha amakuru y'iminsi Pastor ni meza turashima Imana murakomeye yego twaturagize Imana twinjira mu kiganiro cyacu turagushimiye Uwiteka Imana nyiringabo Imana ivuga bikaba tegeka bigakomera mu izina rya Yesu Kristo Nazareti tugushimiye umwanya duhaye bana natwe muri iki kiganiro mareke ishuzwe ivuga butumwa bane natwe kandi ubwenge buva ku mwijuru abari bwo buyobora iki kiganiro tubisenze dutyo twizeze izina rya Yesu amen amen Pastor hari umunsi twigeze kuganira ku buhamya bwawe ukuntu umwana avuye mu badivin hari ngo papa wamaze kubatisha inshuro ziri muri 40 na zingahe ariya wowe nawe wabatijwe inshuro nyinshi oya eh ntabwo ari nyinshi of course ko abadivin nabavuyemo ntarababatirizwamo kubera impamvu z'imyaka eh wowe wari utarabatizwa narabatizwa aho nabatijwe ni mu gaturika no muri ADPR yego nyembatije kabiri deka uyu munsi rero noneho twagira ngo wari tubwiye ko uzaduha noneho ubuhamya bwawe bugendanye n'umuhamagaro ya ubuhamya bugendanye n'umuhamagaro urumva mvuye mu badive mu ya myaka 7 tukinjira mu gaturika nkiga mashuri abanza n'ayisumbuye ndi mu gaturika tukava muri ubwo buzima njyewe nza gufata icyemezo cyo kuva mu gaturika ku bw'impamvu nabasobanuriye muri parti ya mbere yerekeranye n'uburwayi ndetse n'ibindi bibazo byinshi byagiye bibaho hanyuma maze kugera muri ADPR nagira uyu mugisha ku Mana numva koko ngeze ahantu nshobora gusenga nkumva mbohotse kandi mbonere wo gusuhuza bene data ba ADPR aho bari hose Imana ibahe umugisha cyane cyane bafite inzara n'inyota byo kubana n'Imana apana kuba mu idini kuko idini ryo murabizi idini ririca ariko Kristo ni ukiza hanyuma maze kugera muri ADPR narabatijwe ndakora umurimo wo gusenga ntozwa gusenga ntozwa ivuga butumwa nkora ibintu bitandukanye cyane byerekeranye n'amasengesho mva aho ngaho muri paruwasi ya Nkanka nza i Kigali nanone kuko navuye i Kigali njya kubatirizwa mu cyaro kugira ngo njye guhamiriza neza na ba bandi bose bamenye ko nabatijwe nyuma yo kubatizwa ngaruka i Kigali nisanga muri paruwasi ya Gatsata umudugudu wa Rubonobono niho nagize ibihe birebire byo gukorera Imana mu idini rya ADPR hanyuma muri Rubonobono tubamo dukora umurimo w'ivugabutumwa dukora umurimo w'amaho gusenga no gusengera abantu ariko nza kuhahurira n'ibibazo bitoroshye bikomeye ku buryo ntibazaga nimba nabyo bibaho mu bantu besenga hari agatsiko k'abantu nyine bamwe na bamwe bavuga ariko ijyana mu idini hanyuma ako gatsiko niko kanomaga kandi kakanemera kandi kakanemeza uwo gashaka ko yagira icyo akora yagira icyo avuga yagira inshingano ahabwa noneho nza kwisanga muri groupe imwe yitwa Gurumuri twasengeragamo nisanga muri korali inkomeza mwami
tuyitangira ndi umwe mu bantu bayitangiye dukora umurimo w'Imana pe numva mbikunze kandi biryoshye ariko biza kugeraho bimbera ikibazo bamwe muri bo bo muri ADPR bimbera ikibazo kitoroshye bitewe n'impamvu z'imigendekere n'imikorere ntabwo nari nzi ko umudiyakoni werejwe gukora umurimo w'Imana ya naroga ntabwo nari nzi ko abantu basengana buzura umwuka wera bavuga Yesu ashimwe bagirana amashyari kugera ubwo bagambanirana bakajya kwishyura abantu b'abanyamahanga kugira ngo baze kugirira nabi mugenzi wabo byakubayeho ibyo rero nabibonye muri ubonobono gihe kimwe nari nyoboye amasengesho kwa kane turiho dusenga ese ubu hari nko mu uyu mwaka ntabwo ari kera cyane kuko ngiye kuva mvuye muri ADPR na navuyemo 2016 nejo bundi 2016 nubwo navuye muri ADPR njya gutangira ireba ry'ubugingo inyamata rero ni muri uwo mwaka 2016 gusubira hasi ibyo niho byabaye kuko natangiye itorero mu kwezi kwa karindwi ku matariki gutyo 18 nibwo nakandagiye muri nyamata bwa mbere noneho rero turiho dusenga mu rubonobono ibintu bimeze neza ariko hari intambara itoroshye y'umwana w'umudiyakoni umwe ngo washakaga ko dukundana ariko mu byukuri ubuzima nari ndimo nibyo numvaga inzozi nari mfite mu mutwe wanjye by'urukundo byari bitaraza noneho rero icyo kiragenda kibinzika ku babyeyi be nge ntabizi hanyuma haza gutegurwa gahunda yuko nshobora gushaka kugira ngo mpabwe inshingano isumbiwe kuzo nari mfite muri gahunda yo gushyira ngo nshake rero bakajya bansaba ko bambera umuranga bampitiramo banyereka umugore utuje ibintu byinshi uwo banyeretse rero nge nari mfite amakuru yuko yapfakajwe na sida umutwari we bashakanye yapfuye yishwe na sida umugore aragenda babimushyiramo bamwumvisha uburyo bazankumveka bigakunda umugore arankunda no mu bisanzwe amarangamutima ye ngo yababwiraga uburyo wankunda umugore aragenda mu bantu ibibazo by'urukundo nge nta makuru nzi nta kintu na kimwe nzi none aho naje kubimenyera mubwiye ko bidashoboka mbimubwira abamubwiraga ko bishoboka amaze kumurya amafaranga agera hafi nko mu 1800 none se we yaraje abikubwira ko gukunda we yarankundaga bimwe wabona umuntu ukamukunda ariko ntumubwire yego none aza kubona abandi bantu kandi bari abayobozi mu mudugudu bamwumvisha ko bizakunda yego bamera nk'aboroso yuwabyukaga icya kabiri biza gukubitana nuko nawe ubwe yamarangamutima ye y'urukundo kuri nge yari menshi none akajya atangira gukora ibintu byose bishoboka ngo anyereke kankunda akangurira udukado akangurira agapantaro akakuzanira byese nkagira ngo ni urukundo rw'abantu basengana none abari inyuma bamubwira uburyo kibikunda bizayemera bizatungana yewe byageze nabo bicara ubwabo ngo batekereza ku itariki yo kuzerekanwa nge nawe tukerekanwa ariko nta makuru mfite none iyo tariki bamaze kuyanzura sinzi uburyo amakuru yabarenze ava muri ka gatsiko aza kumenywa n'undi muntu uwo muntu niwe waje kumbaza rero twapfuye iki kugeza ku rwego utegura ubu kukagera ku munsi wo kwerekanwa utarambwira none si ibyo ni iki ko njyewe numva ntabyo nzi aba mpaye amakuru yose uko yayumvise byatumye rero ntera intambwe nsanga wa mudamu none se wenda mbere gato aba bantu bamuryaga amafaranga mu buhe buryo bamuryaga amafaranga bamubwira ibintu bibiri mbere bamubwiraga ati urabona ko wowe ubayeho mukuru uriya ni umujene kugira ngo umufatishe neza ntabwo azaza kukubwira ibibazo by'ubuzima bwe ariko nk'umuvugabutumwa twebwe tuba tuzi uburyo babayeho uhajya uduha amafaranga tukabikugiramo tukamukurikirana kugira ngo umukunzi wawe atabaho mu buzima bubi kandi umukunda ufite amafaranga noneho umugore akabikora azi ngo y'amafaranga arangeraho kabiri bakamusaba amafaranga bamubwira ko ayo mafaranga ari amaturo yo kugira ngo icyifuzo cy'Imana cyumve vuba cyihute rero njye naje kubimenya umunsi najyaga kumubwira ko ibyo bintu bidashoboka
ngo maze kubaho 1800. Uburagiye uramusanze? Ndamusanga ndavuga ati mucuti wanjye rero muvandimwe ndagushimira wampaye kado ariko nari nzi ko ari impamvu z'urukundo rw'abakristo ntabwo nari nzi ko ari urukundo rugamije ukubana nari nzi ko ari urukundo rw'abantu basengana none uko numvise ibintu naho amakuru ageze numvise ibintu bikomeye kandi mu by'ukuri nge nta gahunda mfite niyo nagira gahunda ntabwo nabana nawe kubera impamvu iyi niyi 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 ndabimubwira umugore yabaye nkufashwe n'amashanyarazi yitura hasi mbonye bikomeye nanjye ndiruka ndigendera uko yaje kuzanzamuka niki cyakoze byahise bimugusha kuko ubu tuvugana n'umucuruzi w'akabari bugande byahise bimugusha akurikirana amakuru yabyo biba ngombwa ko noneho nanjye mbihagararamo mu kwerekana ukuri kuko ibyo bintu ntabyo nzi biragenda birakura biva ku mudugudu bi paruwasi irabimenya ubuyobozi bwa paruwasi barabikurikirana bamwe barahagarikwa abandi barahabwa za mitasiyo kumwe babahinduranya ariko umugore we birushaho kumugusha iby'umurimo w'Imana no gusenga bivamo ita yigira ubugande gucuruza kabari ibyo bivaho ba bandi bahagaritswe noneho mbandemye inzigo ikomeye nibo bongeye gukomeza gusteba uburyo nanjye bagomba kunyiho kwihorera ntabwo nzabyibagirwa ariko wa kane ngiye kubona mbona nari nyoboye amasengesho ko rubonobono basengaga kwa kane nimba n'ubu bagisenga simbizi mbona mu diakona nzane ya kajuisi noneho ngaterekaho mutima ntiwanyemeza guhita nkanywa mbanza nkora umurimo maze kwakira umuvugabutumwa ngiye kwicara umwana muto yanywe w'imyaka 3-4 aza kunyicara mu maguru kuko ngira impano yo gukundwa n'abana cyane mfunguye ka kajuisi ngiye kumuha sinamenyaho nyiruko kampaturutse aza yiruka aragakubita arakanshamuza agira agasohoka na yiruka ibi ni iki ese kuba ngiye guhaho umwana nito kibazo ubwo nanjye nasohotse utyo njya kubaza amakuru ngo byihorere ngo byihorere nyuma nibwo naje kumenya ngo nari natezigwe hari hashyizwe mu aside hari uryo ngo bari bafashe selenge bashyiramo umuti wa aside bakubita mu gacupa bashyiramo badafunguye hejuru hanyuma barangije gushyiraho kasupaguro bita ibyo sinari kubimenyera ngo njye kureba icupa ngo ndeba hari supaguro niki ibyo sinari mbizi Imana ibindengeye gutyo hanyuma ibyo nabyo ndebireba ariko bintera gusenga cyane nshuti imwe ne data mu bibazo n'ibigeragezo ugihura nabyo hari ubwo Imana yemera ko bikugeraho kugira ngo ugire urundi rwego rw'amasengesho winjiramo usenge cyane kuko mu masengesho no dutabarirwa niho tumenyera imigambi y'inshakura niho tumenyera amabanga akomeye bikaduhesha kumenya kugira umwifato wo muri ubu buzima ndi gusenga amasengesho y'iminsi 7 rero ndiho mbaza Imana ibiri kumbaho n'umugambi imfiteho nibwo Imana ambwiye ngo harageze kugira ngo ngwagurutse umuhamagaro naguhamagaye impano nashize muri wowe ikora icyo nayiguhereye ku rundi rwego ndibaza se ndakorera gute muri aba bantu kuko byari bigoye icyo gihe kuvuga ngo umuntu imyumvire twari dufite mu icyo gihe wumvaga no gusengera cyangwa guteranira muri indi dini ritara de pere nta mugisha wabona tuvuze ibi bintu biragenda gute Imana irambwira ngo njye ubwanjye nzabyikorera kandi vuba cyane nje kukwereka inzira n'umurongo ugomba gukoreramo ndasenga ngeze ku munsi wa gatandatu Imana inyohereza umuhanuzi umuhanuzi arambwira mbere ko umuhanuzi aza nabanje kugira inzozi ndota nibona mu muhanda wa Bugesera Nyamata kandi nari ntarahagera pe umuhanuzi aza kuza nyuma arambwira ngo Imana ikujyanye ku gasozi karusha utundi twose kuba tubi nta gasozi kabi karuta utundi ariko urasabwa imbaraga n'ubwenge kuko niho Imana ikujyanye kugira ngo uhagarare ukore umurimo ubwo naje kwisanga ndi Nyamata ari ku cyumweru mu gitondo ndambara ndagenda ngeze Nyamata hitwa kuri Carrière ninjira aho ngaho mwa ko gakaritsiye ahantu hirya gatoya mu gakaritsiye gahari urenze agasoko bita ngo ni Colombia yagwa ruhaze ntabwo nari impazi ndagenda ngera mu gasantre bita ngo ni Kibondi cuti hari abantu bateye ubwo banywa kanyanga bafite n'imihoro barwana amanywa kuyandi umugore wo mu muryango uyu umugabo yabura rasiyo agasambana n'uwo muri uriya muryango wamuhaye 500 umugabo wareba yavuga bakatemana
ngezaho ijwi ry'Imana irambwa ngo aha niho nshaka kuvugira ubutumwa ntangiye kumbura Bibiliya mvuze ubutumwa uwa mbere ahaguruka ngo yewe ngo nta kijura kibi kindi ngo cyakoze ngo nimba dutura gakombe ka kanyanga ngubwo amaturo ruri yabona ngo kwano dufite ikibido cya kanyanga ariko ngo ibinde ngashanga nimba ari amafaranga uje kudushakamo ngo nta mujura wibundi birankomerera ndabwiriza bigera ku mugoroba nka saa moya haza gutambuka umupapa w'umukristo yari umupolisi n'ubu aracyari umupolisi waruhimukiye vuba wajyaga mbona mbwiriza ubutumwa no muri Kigali arambona aransuhuza ni anjyaniwe arambwira ati bari abantu banakwica ngwino igikuru nuko bumvise ko uhari ugukenera ajya gusanga amasalo niyo natangiremo kujya nsengesherezamwe abantu bakaza none umuntu wabuli kumusengera bakubwira ngo gira vuba isaha umupfumu yampaye nayirageze nge kumva n'icyo mupfumu ambwira narasenze donc byageze abamana aba bantu bazakizwa uhari umuntu uzanyumva biraba nza kugira amahirwe ubwo mbona nk'abantu nk'icumi bari aho bari muri kirabaye ariko babyemera none babiri mejo babivuyemo bagashyuha ati usengeri wanje undi ati usengeri wanje mpita nshyira amasengesho wa buri munsi namaze ibyumweru bibiri narasubira inyuma nshyira amasengesho wa buri munsi uyu mugoroba umwe tugasengera mu rugo rumwe urundi tugasengera urundi ibyumweru bibiri byarangiye duhita dushyiraho icyumba gihoraho nuko umurimo watangiye utangiriraho mu ntambara nyinshi mu bitutsi byinshi mu bintu biteye ubwoba byinshi noneho babandi banyobotse baje kukomeza kumva ubutumwa bakaza rimwe na rimwe bavuga ati nta n'umunyakigali reka tujye kumwikururamo amafaranga sinzibagirwa rimwe hari uwaje ambwira ikibazo nta mafaranga nari mfite mu by'ukuri mpamagara undi muntu w'inshuti yanjye Kigali anyohereza 5,000 maze kubihereza wa mukecuru w'imyaka 50 wari umbwiye ubuzima bw'imibereho mibafite ni yarasohotse ahita ajya kuri kaga senta kuguramo kanyanga ahita abwira abari aho bose ngo do ngo aya ngo naya mpaye ngo nze kumusanga Kigali dusambane bari abantu bateye ukwabo ku buryo atari Imana yo mu ijuru iguhagazeho kubahagaramo kuvuga ubutumwa biragoye ibibazo bibi bibazo intambara z'ibintambara murimo w'Imana uratangira gutya ari icyumba tugize ngo tugere ku munsi wo kugira ngo turoshinge noneho dufungure itorero ku mugaragaro ayayayaya abakobwa babiri nabo bamwe iyo karitsiye ariko baguririwe nanone n'abandi bapasiteri bari barantanze mwaho ngo bafite ubwoba bw'uko abantu babo ngo bari kunyoboka bafata abana b'abakobwa babiri ati mwebwe muze kugenda mwaturuka ibumoso ndaturuka iburyo mumere nk'abantu mugiye kubisikana murwane mupfa uriya muhungu umwe avuge ko ari umugabo we undi ajya avuga ko yamuteye inda undi avuge ko amutereta hehe muri karitsiye murimo watangiriyemo haruguru neza y'urusengero bakobwa bararwana ariko ari ikiguzi ari ibintu bibereyemo ariko kuko izo ntambara nari nzimenyereye no mu rubono bonaho nari mvuye njya gufata icyemezo cyo kuhava wa mudiya ko ni wari ufite umwana nanone w'umukobwa wankundaga simbi igihe agaciro baje kujya inama yo kugira ngo barebe uburyo bambonaho icyaha cyo kugira ngo bantenge bajya hitwa mu kiderenka bagurira abana b'indaya bane b'abakobwa babaha amafaranga ngo 20,000 buri wese 5,500 ngo bazaneke bazi wanjye babarangira hariho ngo nibicara mu ntebe muri salo bakikuramo imyenda bazahita baba bipa bo bazamuke basanga abana bicaye muri salo bambaye ubusa icyo kibi cyaha kintengesha ko naraye insambana nabo noneho Imana indengera muri uwo munsi baje nari nahawe ubutumwa bwo kubwiriza niba tureyakiruhura mvuye kubwiriza niba tureyakiruhura nsubiye mu rugo mu masaha moya bishyira saa moya n'igice nsanga abo bana bariho barazerera mu mbuga mu gapangu babuze umuryango w'iwanjye bawuyobewe kuko harimo imiryango ine mu gapangu kwitwaga Mama Pete nuko birangiye barambaza ngo umuntu witwa Damian umuvuga butumwa ngo umukristo hano mu rubo no nuwe tamwe ntabwo muze ese muramushakira iki batangira gusubiranamo biba ngombwa ko bambwira ukuri bambwiye ukuri nafashe telefone mpamagara wa mudiyako n'indi gusubira inyuma kugira ngo bitaza kuba ibibazo nari maze kumva amakuru tambwiye ati yewe imigambi yanyu ntabwo yahamye ibyo mwakoze ntibyabahiriye bivuga ngo bari bakubwiye wabatumye nuko ubwo uwo mutego nomba ngusimbutse gutyo
kurikiyeho uriya wo kurogwa niza ntambara z'uko bambuzaga kujya kuvuga ubutumwa ngo atari bo bandikiwe kuko babarambwiraga ngo abashyeneye kuvuga ubutumwa bajye bandikira umudugudu n'uno mudugudu ngo bari wumpa orientation y'uburyo ngenda kandi mu by'ukuri hari abari bagerageje kubikora nka babiri ariko ntibambwira bakabandikira bagafata ibaruwa bakazibikanye ntibambwire noneho babandi twazahura bakantonganye ko twagutumiye ntuze kandi amabwiriza waduhaye ugenderaho twarayubahirije aho rero niho naboneye ko ibyo uwo mugambi wabo atari wo kutuma ntera imbere ahubwo ari wo kunyicira mu muhamagaro mbivamo gutyo ngeze inyamatera abana b'abakobwa babiri nabo bakoze igisa n'icyo kuko nari menyere iyo ntambara ndabireba nitabaza mudugudu waho twakoreraga kuko mudugudu n'umuryango we bari abakristo bari bamaze kujya baza gusengana natwe mudugudu niwe wabyinjije maze gusanga na mafuta aturutse ku kagambane ngo kabagize ubwoba bw'uko abantu babo mbatwara mbonera umbwire bashumba bagenzi banjye aho muri mukorera umurimo w'Imana hirya no hino watandukanye ntabwo abantu ari abanyu abantu n'ab'Imana simwe mwabacunguye simwe mwabapfiriye ni mwemere mu bungabunga bo mufite kandi mu babungabunge mukuri ku ijambo ry'Imana naye intambara zo guterana amagambo n'urwangano n'amashyari mugiranira ngo abantu banyu nta banyu mufite abanyu cyakoze aba mu rugo rwanyu usibye ko n'abatari abanyu kuko babaye abanyu ntabwo bakura ngo bagende ntabwo mwashwana ngo habeho madivorce abantu n'ab'Imana mureke Imana bugayo yite ku bantu bayo icyo mwebwe mufite mu nshingano n'ukuyobora aba bantu inzira ikwiriye rero Imana ibaho umugisha Imana ibagirire neza uwo muhamagaro ngukomeza cyo itorero ritangira gutyo mu bantu bameze batyo uwo mukecuru abaragiye avuze uburyo 5000 muhaye yarari kunganyira ko amaze gatata atarya ubuzima bukomeye ndayamuhaye ariko agiye kuvuga ko ari ikiguzi muhaye cyo kugira ngo nze gusambana nawe mukecuru imyaka 50 nibuka ibijambo Imana yambwiye ngo injyanye ku gasozi karusha utundi twose kuba tubi icyo nicyo cyankomeje ubundi nari kuzinga nkiruka durakomeje turasenze biza kugeza ubwo noneho dutangiye kubatiza murimo w'Imana nibwo natangiye kubona ko bishoboka ko wazakomera tubatije aba mbere tubatije aba kabiri noneho nkagira ikibazo cy'imiterere y'abantu baho ntibakizwa ntibashaka kureka no kuza mu rusengero ntibashaka no gukizwa donc n'abantu bashaka gukora ibyo bashatse byose barasenga banaraguze barasenga basinde barasenga donc amabi yose no n'abacyaha mbere ka bikwiriye n'ibidakwiriye abona ari navuye kubatiza akaba ari bo bampindukirira bakaba ari bo bandwanya kubera iki mbabujije harabo mpagaritse muri korali kubera ko bari gusinda nabibonye mbifite amakuru harabo mbwiye ati ibi bintu ntabwo ari byo abakabero bahita bakora gakundi bakihuza n'abandi ntari nzi noneho bakanga baho igitero gikomeye narwanye intambara z'uburyo bukomeye ariko hashimwe Imana yakomeje kunshoboza icyo nshaka kubwira abantu Bibiliya 28 mu gitabo cyo gutegeka kwa 2:28 haravuze ngo nugira umwete wo kumvira n'uwo kwitondera amategeko y'Imana ubundi ibintu bibiri bikomeye mu buzima bwa Gikristo umukristo wese akwiye kugira akabaho ubuzima bunesha n'ukumvira no kwitondera amategeko y'Imana urumvira nde n'ukumvira Imana witondere n'amategeko yayo ibi bintu bibiri nubihagararaho uzabaho ubuzima munesha kuko Imana ishaka ko tuyumvira nikubwira kugira iburyo giburyo nikubwira guhaguruka haguruka kandi uhagurukire muri kwa kwitondera ya mategeko yayo ibyo nubikora ukumvira amategeko y'Imana ukumvira Imana ukitondera n'amategeko yayo uzabaho ubuzima munesha umurongo wa 15 uvuga ngo ariko nutumvira nutumvira nutitondera amategeko imivumo yose ibyari imigisha bihita bihinduka imivumo rero bakunze inshuti z'umusaraba intambara urimo izo arizo zose ubuzima uri gucamo ubwo aribwo bwose ibibazo waba ufite ibyo aribyo byose nimba uri mu ijwi ry'Imana uri gukora icyo Imana yakubwiye gukora ukaba uriho ugerageza guhagarara mu mategeko y'Imana ntabwo intambara zizabura nta n'ubwo ibibazo bizabura
ariko imana yaguhagurukije imana yagutumye aho hantu imana yakubwiye gukora ibyo wowe ukabikora kubwo kuyumvira intambara zahaguruka izo arizo zose imana niyo izazirwana kandi niyo izazitsinda nanzi wabwira ubwo buhamya uyu munsi wa none umurimo urakomeje kandi turi amahoro turakomeye dukomeje umurimo nubwo byari bimeze bityo ariko ubu ngubu ntabwo ariko bikimeze ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga rero nimugirirwe neza n'Imana Imana ibaha umugisha mugire umutima wo kumvira Imana mugire umutima wo kwitondera amategeko y'Imana nta hantu haba Imana itakuvana nta naheza Imana itagushyitsa upfa kufita umutima uri mu nzira zigana Siyoni Imana ibagirira neza yego pastor urakoze cyane reka ngushimire ku buhamya bw'umuhamagaro duhaye buriya ubutaha tuzazana no twinjire wenda nyuma uko umurimo noneho waje gukomeza kugeza n'uyu munsi yego urakoze cyane kandi usoreje ukantu keza ko gukomeza abantu niwe bari mu ntambara baba bakwiye kumenya uko bitwara cyane